inshuti za Girubuzima bavandimwe namwe babyeyi bacu nkuko twabibagejejeho mu biganiro byacu kwipimisha inda ndetse ugakurikiza amabwiriza ya muganga ni kimwe mu bishobora gutuma umubyeyi utwite ahora aguwe neza afite ibyishimo kuko akurikiranwa ndetse akanafashwa uko bikwiye si ibyo gusa iyo umuntu akimenya ko atwite akagana kwa muganga aboneraho no kumenya uko ahagaze mu bijyanye n'ubwandu bw'agakoko ka sida ibyo babimukorera kugira ngo niba ari muzima ahabwe inama zo gukomeza kwirinda ariko basanga yaranduye abaganga bagafata ingamba zo kugira ngo umwana agere ku isi ari muzima reka muganga tubwire ibyiza byo kwipimisha ubwandu bw'agakoko ka sida ukimara kumenya ko wasamye ibyiza byo gupima umugore utwite akimenya ko yasamye bituma amenya uko ahagaze kandi naho umuryango abadamu benshi bamenyeramo ko banduye muri gahunda y'igihugu hari gahunda yo gupima abagore bose batwite bakapima agakoko gatera sida rero bityo bigatuma amenya uko ahagaze kandi bijyanye n'igisubizo yabonye akabasha no gufata ingamba zikwiriye rero iyo ari nta bwandu afite bamugira inama zo kuguma ari negative yaba afite ubwandu nabwo akata ajya muri gahunda ikurikirana abadamu batwite kugira ngo abongere amahirwe yo kuzabyara abana batanduye babyeyi niba mwarafatanyije kuva mugiye kurushinga ni kuki n'ubu mudahuza gahunda ngo murengere ubuzima bwanyu ndetse n'ubwo umuryango wanyu muri hamwe mujyana kwipimisha hari abagabo banga guherekeza abagore babo kwipimisha ubwandu bagategereza ibisubizo byabo bashakanye guko basanga bahagaze nabo niko bahagaze oya ibyo siko bimeze kuko byagaragaye mu mwaka w'2008 ko abashakanye bagera ku 111 abasaga 300 basanga badahuje ibisubizo muga nagira ngo unyunganire ubwirira ababyeyi akamaro ko gupimira hamwe abashakanye ubwandu bw'agakoko gatera sida ibyiza by'uko abashakanye bipimisha hamwe agakoko gatera sida nuko babasha kumenya uko bahagaze cyo ni cyambere icya kabiri nuko babasha gusangira igisubizo cyabo umugore akamenya uko umugabo wahagaze n'umugabo akamenya uko umugore we ahagaze bityo bikabanafasha no kufata ingamba hamwe bagafashanya bijyanye n'ibisubizo byabo iyo rero basanze bataranduye ni byiza ko babasha gufashanya kugira ngo bagume bari negative bombi icyo nshaka kwabwira ni uko hari n'igihe rero ibisubizo bidahura umwe aba afite ubwandu uwundi atabufite ibyo rero bibasha gufasha wa wundi wanduye kugira ngo abashe gufashwa na wa wundi utanduye cyane cyane ndashaka kuvuga nko ku mudamu ushobora kuba atanduye mu gihe yipimishije atwite ariko umugabo we yanduye wowe afatwa muri gahunda kugira ngo akurikiranwe cyane cyane yuko ubutazi ko ashobora gukomeza atanduye kugeza igihe azabyarira ni nayo mpamvu rero muri gahunda hari imiti tugomba kumuha mu gihe agiye kubyara tukayiha n'umwana we kugira ngo bimwongere amahirwe yo kubyara umwana utanduye bavandimwe mumaze kwiyumvira akamaro ko kwipimishiriza hamwe mutwe w'urugo fasha umutima w'urugo umube hafi kuko umutwe n'umutima w'urugo ari byo bigize umuryango ndetse n'igihugu muri rusange ibyo kandi bizabashimisha nimubona umwana wanyu avuka akiga guseka nta ndwara imurangwaho kuko mwabimurinze akiri mu nda reka nongere mbifurize ubuzima murinda umwana muzabyara ubwandu bw'agakoko ka sida